tugiye kuvuga bimwe muri bike ya byaranze buje kuko twari kuvuga byinshi ariko nitwabona aho tubikwiza mwabonye abantu bose bagiye bavuga abenshi bavuze babisiga mu nzira abandi babanye nawe tekereza ko mu bantu babanye na nguja imyaka myinshi yari hakurya ndumwe muri bo kandi nguja twabanye neza yari inshuti yanjye hafi y'ibintu byinshi twakoraga ari iby'umuryango ari ibyacu biri privé twabikoranye neza yari inshuti yanjye uburyo budasanzwe yari data wacu ariko yarengaga n'iyo mipaka tukabana nka mukuru wanjye rero simvuga byinshi ndasoma umwirondoro nubwo umwirondoro w'umuntu nka nguja utoroshye kuwusoma ariko ndagerageza gusoma bikeya bishoboka amazina ye yitwaga nguja binono Gustave yavutse mu itariki 27 kwezi kwa gatanu umwaka w'1959 avukira mu bijombo aho ni muri Congo ise yitwa Bahivi Yonatani nyina yitwa Nyirangabirwa Damari yashakanye na Nyiramahoro Esther umwaka w'1982 babyaranye abana barindwi ari kumwe muri bo yaramubanjirije ubu abana biwe asize ni batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu abamukomokaho bose ni abantu 11 bivuze ko afite n'abuzukuru batanu amashuri yize nguje yize amashuri abanza kuva mu 1969 kugeza mu 1975 amashuri ye yigiye mu Kagogo ndetse no mu Bijombo umwaka w'1975 kugeza umwaka w'1977 kuje yize amashuri ya secondaire ayigira ku Kabara aho ni ibyo bitaga SEO andi mashuri nanone secondaire akomeza amaze gufata section kuva 1977 kugeza 1982 yize amashuri yisumbuye kuri ya Zuhuri aho ni Buvira kubahazi hanyuma aza gukomeza kaminuza ye ayikomereza ahitwa Kisangani kuva mu 1983 kugeza mu 1987 aho yahakuye impamya bumenyi mu ishami ry'icungamutungo hanyuma umwaka w'2002 kugeza mu 2004 nguja yabonye diplome ye ya lisansi muri ekonomi aho ni muri Yelka nanone ntiyarekeye aho umwaka w'2005 nanone aza kubona indi certificat de gestion de change nanone aho ngaho mu 2007 arongera abona indi certificat ya World Council of Credit Union hanyuma imirimo ye ya gikristo nguja yabatijwe tariki 24 ukwezi kwa 12 umwaka w'1980 abatirizwa mu gasenga muri kadeza cyangwa se muri kadeza hanyuma imirimo yakoze hariyo bamaze kutubwira ariko tumaze kugera hariya hakurya nanone kubera yuko ari byo bintu yize muri restoration ya Kimisagara yari umujyanama kuba financier cyangwa se kuba comptable umwaka w'1998 yaje kubona akazi ibukavu muri selza cyangwa se muri selpa nanone akazi k'ubu comptable aho yakoze igihe gitoya intambara zibaye aragaruka nanone asubira muri populaire umwaka w'2010 kugeza 2022 nguje ari umujyanama ujyanye ni mu bijyanye na finance muri Wales Kimirongo nanone aho ngaho akaba yari umwe mu basage cyangwa se perezida wa sage muri Wales akongera nanone akaba akuriye itsinda nkemurampaka mu itorero ibindi rero byamuranze nanone mu bindi yakoze yigishije kuva mu mwaka w'1999
magana cyenda mirongo inani na karindwi kugeza mirongo inani n'icyenda yabaye umwarimu muri Institut de Bijombo. Kuva muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda kugeza muri mirongo cyenda yakoze muri proje yitwa Groupe Milima, yari umucungamari nanone aho hari muri Cades Ibuvire. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na rimwe kugeza mirongo cyenda na kane yabari mwarimu kuri Institut Bwindi Ibukavu, abenshi barahaza. Umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatandatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatandatu kugeza mu bihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe nanone yari umucunga mutungo muri Banki Populaire ashinzwe ishami ryo guhemba abakozi. Aho niho hari amafaranga abantu bose bakoze hariya, muzi ko abakozi byibura mirongo cyenda ku ijana abenshi bahemberwa muri Populaire, niwe wari ushinzwe iyo mishahara yose aho yinjira n'aho isohoka no kuyigeza ku babishinzwe. Hanyuma ibindi byamuranze nanone nguja yari imfura akaba n'inyangamugayo, yaritondaga mu buryo budasanzwe. Nguja yatanze inka, babivuze, yatanze inka mirongo itanu n'umunani. Izo mirongo itanu n'umunani nizo yahaye abantu batari abo muri famiye yabo, batari abega. Izindi mirongo itatu n'umunani izo nizo twabashe kumenya, nizo yatanze muri famiye yabo. Yacumbikiye abantu benshi tudashobora kumenya umubare. Ubu wenda hano duhagurukije bano basore tukavuga ngo abantu baciye kwa Nguja, abo yishyuriye amafaranga y'ishuri, abo yacumbikiye, ntitwabona umubare wabo. Igihe ageze Ibuvira yahasanze umwana wabuze icumbi, amukuraho yari ari yarahangayikiye mafurero aramujyanaga kumucumbikira iwiwe. Rero Nguja yari imfura, yari mwiza ku mubiri no ku mutima, yaritondaga bidasanzwe ku buryo mwahuraga na Nguja mukavugana ntumenye wenda ko afite imyaka myinshi akurusha. Ndibuka mu bihumbi bibiri na cumi twajanye Burundi, turajyana mu modoka, turabana kuri hoteli, tumaranayo iminsi itatu, turagaruka, ku buryo twajyanaga ahantu hose ukagiraho none ni umuntu tungana kandi ari umugabo mukuru ari na data wacu. Nguja yakundaga abantu atitaye ngo uyu ni mwene wacu cyangwa si mwene wacu. Nguja yari umuhanga mu buzima busanzwe no mu buzima bw'ishuri. Tekereza ko mu ishuri ntaho yabaye mu myanya ya nyuma, yabaga mu myanya ya mbere, uwa mbere n'uwa kabiri. Tekereza ko n'uwa kabiri si kenshi. Nguja yari umusirimu. Hari umuntu ushobora kuba umuhanga, ubundi abantu b'abahanga bajya bagira ubona rukundo bajagaraye, ariko Nguja yari umusirimu, akambara kaberwa. Kenshi yansangaga mu mujyi akambwira ngo ndashaka ko tujyana ukaja kungurira imyenda, tukajyana tukagura imyenda agataha. Yari umusirimu udasanzwe. Nguja ntiyagiraga umururumba. Hari abantu benshi bagira ifaranga ugasanga bagize umururumba, yakoze mu mafaranga kandi menshi atari nk'ibingibi umuntu afata ibihumbi icumi agahemuka. Nguja yakoze mu mafaranga ku buryo atahemutse mu mafaranga nta na kesi yigeze agira. Icyo nishe kwereka ko umuntu ari imfura kandi ari inyangamugayo, kandi akenshi igihemura abantu ni amafaranga. Ariko Nguja yari umusirimu mu mutwe no mu mutima no ku mubiri. Nguja yari azi kubana n'abantu. Nta muntu n'umwe wigeze agira ikibazo cyo kubana na Nguja. Nguja yayoboye umuryango, ndibuka ko twigeze gukora manda, ntekereza ko zishobora kuba ari nka zitatu, dusigana kumugumishaho iwe akavuga ati ndananiwe, ndanakuze, nimutangire mukore namwe muri abagabo. Turamubwira ngo ntidushaka uwundi, ni we dushaka. Izo manda zose yagiye azikora, azikora neza kugeza ashoje manda ze. Rero ibyo byose yabikoze adafite ibindi bintu wenda byo kuvuga ngo bamvunishije, byagiye gute na gute. Nguja yari umuntu mwiza ku buryo buri wese yakwifuza kubana nawe. Twabivuze, Nguja yari umwizerwa, yari umugabo utuje utagira amatirimbukanya nk'abantu bo muri iki gihe. Yego ya Nguja yari yego, akubwiye ngo iki kintu ntigishoboka cyabaga kidashoboka. Rero ku bijyanye n'uburwayi, Nguja yararwaye, arwara indwara y'imitsi ku buryo bikomerekana na amanere akomerekana n'ururimi,
aza kwivuriza hariya hakurya ntibyakunda ihaje hano arivuza inshuro zibiri ndetse ku nshuro ya kabiri njye twajanye ku bitaro hafi inshuro nka zingahe zose tujyana tukavugana tukavugana n'abaganga tibyagira icyo bitanga ava hano hajya mu Buhinde nanone tibyagira icyo bitanga ariko nanone biza kurangira imana imutwaye rero turashimira imana yamuduhaye ikongereka mwisubiza kandi akagenda atanduranyije titumusabirira uko kuko imana yari imuhaye yaranarikoreye rero tukiraho reka tubasabe muhaguruke dufate iminota ibiri cyangwa se umunota umwe tumwibuke Murakoze cyane ubwo muraza kureba n'inyuma asante reka basubire mu myanya yabo turasaba abantu bakeya baza gusigara hano abaza kuvuga Yes, nkaba wambaye imikenyero mukomeze muhagarare rero duhere kuri aba bombi bavuge nibarangiza turaza gukomeza n'abandi babiri Mana cyane undi ugiye gukurikira nibyusa uvuga mu izina ry'abana yareze bose ubwo Merine nimba ari hano nawe yaza na Diama boza tukavuga twese turi hano cyambere ndashimira imana ku uyu munsi wo kwibuka umubyeyi wacu ubaye sinagize amahirwe yo kuja kumushingura twari twagize ikibazo bituma ntagenda ariko kuba uyu munsi wateguwe ukaba imana ishimwe ikindi cya kabiri turavuga nk'abana be iyo ndavuga nk'umwana we ndi murumuna we ariko ndi umwana we kubera ko umubyeyi yarambyaye ariko siwe wandeze nageze mu Rwanda mfite imyaka mikeya kandi nageze mu Rwanda mu 2000 icyo gihe nageze mu Rwanda ngiye kwiga nari ndangije primaire ngiye kwiga secondaire natangiriye secondaire ndayiga ndarangiza secondaire niga kaminuza ndayirangiza aradushingira turangije kaminuza rero kuvuga muzehe biragoye kandi birakomeye nk'ubuja twabanye kuva ubwo mu 2000 mpagera nahageze nsanga njye afite akazi yari yarabonye ngopirere yaratangiye gukora tangira kwiga yigiraga kure yigira mu mujyi twari dutuye Remera hano ku Gishushu nawe yakoreraga mu mujyi nuvuga ngo buri gitondo iyo twajaga kwiga twategaga imodoka yarimo tukagenda nkajya ku ishuri nawe akajya mu kazi saa sita amasaha ya pose naramusangaga ku kazi tukajya gusangira muri resitora
agasubira ku ishuri na agasubira mu kazi tukomeza uwo mwaka wose adute antegera saa sita akangaburira nimugoroba tugatahana kuko yajaga gutaha akambwira ngo nze kumureba tugatahana umubyeyi wacu yari mwiza ibyo bavuze nibyo yari mwiza yari inshuti yacu yaradukundaga cyane cyane no mu rugo yari yaratukaburiye imirimo twari dufite buri wese yari afite umurimo akora mu rugo njye akazi nakoraga nateraga ipasi buri wa gatandatu nagombaga gutera ipasi ngatera ipasi imyenda yose amashati yose akora n'icyumweru cyose n'amapantaro uko narangizaga gutera ipasi yaraduhemba akadushimira akavuga ngo aka kazi wakoze akagira ishamba kandi yaradukundaga cyane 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 yaradukundaga cyane ibyo bavuze ngo yari umuhanga koko yari umuhanga yari umuhanga cyane njye segonderi nigaga biyoshimi tukiga ibintu by'imibare bya fizike na shimi na matematike mwumva ko yabyize iwe muri za 80 njye nibwo nari mvutse nico gihe yabyize ariko ga hari igihe baduhaga exercise tuza gukorera mu rugo izo exercise izananiraga zose narazimuhaga akazikora umuntu wari warize muri 80 muri mu 2004 yari yibukaga imibare yize muri segonderi hari igihe byananiraga nkaza nkamubwira ngo ndubu hano byananiye akicara ntanadusuzugure tugakorana homework tukayirangiza tukabona kujya kuryama yari umuhanga rwose ntagarukubeshe habe naho yakoraga mu kazi muri banki Populaire bagiye bamuha inshingano nyinshi zitandukanye hari igihe nk'umwanya yavuyemo bakawuha undi muntu bawuha undi muntu mbere y'uko aje gutangira akazi njyewe n'igihe hari i Kigali kuva ntangiye kugeza ndangije sinigeze mfi Kigali nkuvuga ngo umuntu bahaga undi mwanya yakoragamo mbere y'uko atangira akazi yabanzaga kuza gushaka muzehe mu rugo nko ku wa gatandatu atakoze yabaga afite umuntu arimo kwigisha akazi yavuyemo azakora kuko yakoze imyaka nyinshi muri banki Populaire mu buryo serivisi zose bashakaga umuntu ushobora kuba yizi ningujaga baranga akenshi njyewe nigiraga hariya nabaga mpari yabaga afite umuntu arimo guhugura yari umuhanga ngusha ntabwo ari iby'amakuru ibyo abantu bavuga cyangwa turimo turamuhanya ngo kubera ko atakiriho ariko yari umuhanga kandi yaradukundaga ikindi ngusha amaze kurwara rero amaze kudushingira twari dufite akazi ariko katari keza cyane gaciriritse mu Rwanda atugira inama aravuga ngo tuzaze hano muri Kenya azadufasha kuva nshyize hano muri Kenya kugeza ubungubu ejo bundi arangiza yaradufashaga iyo twagiraga ikibazo naramuhamagaraga akamfasha akenshi niba nawe wampamagara akavuga ngo bimeze gute yicaraga afite susi yicaraga yumvugisha kumva uko tumeze yaradukundaga cyane ntabwo ari ukubesha ni ukuri yaradukundaga kandi yakundaga n'umuryango w'Abega n'abanyamurenge muri rusange yarabakundaga yakundaga umuryango w'Abega cyane ibikorwa byose byabaye hari i Kigali njyewe nabaga mpari nguje ntiyabiburagamo n'ibikorwa byinshi bakoraga iyo nguje agataba hari barabibazaga nigute atabonetse yabaga hari ndibuka rimwe ibukavu intambara yabaye iriya ntambara ya Mutebutsi iriya yabaye ibukavu cyagiye cya Mutebutsi
semohoro ni yarari uno intambara iraba ibaye baza kubanza kuvuga ko bamurashe atayapfuye nyuma baza kuvuga ko ahari ariko haza gupfamo undi muhungu musore wabega ngo ni musore nyina yitwaga musore nguje yakundaga bega cyane cyo giye nguje arababara arababara cyane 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 kuri uwo musore arababara mu buryo yagize icyumweru tuba tumaze ngo niki byagenze gute akavuga ngo hari umusore wapfuye wabega wera yari inshuti ye aramukundaga cyane yakundaga umuryango cyane cyane yababajije ariko turakomeye kandi imana ikomeze dukomeze ndangiza kanshimire itorero itorero nsengeramo ya Church of Christ in World hariya mwiki tumaze kugira ikibazo baradutabaye baradusuye abayobozi b'itorero abapasiteri baradusuye abakristo baradusuye n'abandi bose batuye hariya mwiki ndabashimiye Imana ibahe umugisha nashimira n'abaturanyi babijombo baradusuye batubaye hafi mu gihe twari dufite ikibazo baradukomeza turakomera Imana ibahe umugisha nashimira n'abanyamurenge bose muri rusange baradusuye batubaye hafi turahumurika turakomera rero uje nta kindi twavuga ijuru y'ibyo ibyo bavuze ni ukuri ntago ari ukubesha n'ibi turakuvuga ni ukuri ntago ari ukubesha hari ikindi nibutse hari igihe kimwe twigeze nko kurakara mu rugo icyo gihe yatangaga amafaranga cyane cyane agatanga ifaranga cyane umuntu ugeze mu rugo akamuha amafaranga ikibazo kitokeje agatanga ifaranga umutelefoni agatanga ifaranga noneho rimwe dusanga nkaho tutabyishimiye nyine mu rugo turamubwira turavuga ngo ayo mafaranga uzi kumara gutanga wewe ni gute ko bimeze nko gusesegura arangije atubwira ijambo n'ubujyangunye ku mutima aravuga ngo amafaranga utanze uhaye umuntu ntukigerega regreta ntukigere wivuguta na rimwe utanze ifaranga cyangwa urihaye umuntu rigiye gufasha umuntu aravuga ngo ineza yose ukoze izakugarukira rero ineza nguje yakoze yaramugarukiye kandi narabibonye ubu nguje amaze kurwara abantu batanze ifaranga amafaranga kabisa afatika menshi amafaranga menshi yamuvuje nayavuye mu bantu amafaranga yakoze ikiriyo i Kigali nayavuye mu bantu amaze kwitaba Imana narabitekereje ndavuga ngo amafaranga azovahe ko nabonaga ari ikiriyo kinini kizogera abantu benshi ariko tugatekereza nkavuga ngo amafaranga azovahe kuko n'ubundi niwe wari ufite ifaranga niwe wari umufuka wacu niko navuga tukibaza ngo amafaranga azovahe ariko abantu barakoze batanga ifaranga cyane nyinshi bamuyomba batanze ifaranga babonye ku rubuga rwabo batanze ifaranga bamuyomba turabashimiye bamuyomba bari hano barakoze abega batanze ifaranga barakoze imiryango yose yatanze ifaranga n'inshuti batanze ifaranga rero iyo neza yakoze niyo azimugarukire turangiza ndashimye cyane kuba mwaje kudufata ku mugongo mwakoze mwagize neza n'ubu n'imbaraga dufite ni ukubera ko mwaje iyo mutaza hari byari kutugora ariko murakoze turabifurije muzukubabera sawa
tagurutse mu biti bibiri tagurutse ijambo rya mbere mpagurutse mu mwanya w'ikanisa kuko ninje wari mwarimu wiwe hariya twabaga mu rusuku ubundi kandi ndavuga nyine mu ruhande rwanje mu ruhande rwa famiye nka murumuna wanje rero reka mbanze shimira abega bose mwagize neza cyane kuvuga ngo mwiyasi byanyu mugira iki gitekerezo cyo kuvuga ngo nubwo bagize ikiriyo hariya mu Rwanda wenda no muri Amerika muravuga ngo nanone ntimworeka kugira ngo twibuke mwene data uyu munsi muraterana mubona kuko ari ngombwa mutanga ibyanyu hamwe n'ibyo kuri icyo gitekerezo mwatekereje imana ibahereze umugisha mwarakoze cyane kandi ndabazi n'abantu beza cyane bazi gushira hamwe nyine no kumvikana no kuvuga rumwe imana ibahereze umugisha ubundi kandi nkaba nshimira abantu bose hano hari imiryango myinshi haje abagabo haza abagore haza abana urabona kino gihugu kiragoye kuvuga ngo mutu tuzitwaye mute programme zanyu cyangwa se ibyanyu mwari muteganije gukora kuri uyu munsi kugira ngo mutwitabe urumva bamwe nyine barisha amatike yabo hamwe n'izo namwe ndabashimiye imana ibahereze umugisha ubundi kandi nshimira nanone itorero ryemeye kuduhereza iki kibanza urabona mu mazu dutuyemo titwobona aho dukwiza aba bantu ndagira ngo niko bimeze ariko mwemeye kuduhereza iki kibanza ibyo turabibashimiyemo cyane imana nanone ibahereze umugisha abagize rino torero haleluya ubundi kandi nkaba nshimira itorero bene data basengeramwo mwakoze byinshi cyane kandi mwaritanze muri byinshi kugira ngo iki gitekerezo nyine kibe cyangwa se iki gikorwa kigerweho hari ibyo mwiyatse mugenda cyangwa mutanga ibintu byanyu hamwe n'ibyo namwe imana ibahereze umugisha rero reka tuvuge hejuru y'uyu mwene data muzukuri jewe sinkunda gukabya kandi ngira n'amagambo make ya mugabo ariko uyu muntu ni umuntu udasanzwe kandi uko mpaye mbabwira uko nukuri mu bantu babaho bari beza kuko bamuvuze nyine nta wundi muntu woba imbere ye wenda hari abandi bongana ariko nta wundi muntu woba imbere ye nje ndamuzi kuva mu bwana bwiwe acyambara kabutura ari mutoya n'umwana mutoya urabona ndamuruta ariko ndamuzi yari umuntu w'amahoro umuntu w'umugwaneza kandi umuntu w'ubwenge ntiyari n'igipfu mugabo nimba abanyeshuri barabizi bazaga bakoze ikizame ku itaburo yazaga aba uwa mbere ariko nanone yicishaga bugufi kurusha abandi bantu bose bo mu isi yari umuntu ukidusangiriye iwacu kandi murahabona ari ukigaya yabaga mu Rwanda akamaza wamuheza n'intebe akamayicara mu kirambi ahantu hasi bene ahangaha uhoye yabibona akahita mukwiriye yari umuntu mwiza cyane rero mu buryo bw'ikanisa ni ukuvuga ngo amayibada yose ayo nazaga mvuza ingoma ntiyari akwiriye kuyaburamwo ngusha hari abantu bamwe baza baba abakirisitu ariko ugasanga amayibada amwe ntibahaye bayashirika ariko we
nukufuga ngo ama ibada yose yaturaga ayabamo icongeyeho mani shimwe cyane uyu ngusha niwe wa mbere nabonye uzi gutanga isadaka nkuko bikwiriye niwe wa mbere niko noshobora kuvuga uzi gutanga isadaka nkuko bikwiriye muraza kumva bahe basoma umwirondoro rwiwe yatanze inka 96 ndagira ngo mu banyamurenge sinzi nimba aho babandi ba bamurusha simbizi ariko muri izo nka ko ndabona wenda kuko batashizemo izi kanisa ubu yarasigaye yatanze inka ninshi mu ikanisa ubu yarasigaye uko umwaka ushize yo haleluya akamavuga ngo batange inka rero habe n'umubyeyi wiwe yazaga yama niwe mugabo nabonye isatanga inka atarusha na mugendeshi inama atarushagira gute ariko akama itanga nguja ntagire kwavuga kandi ntubone kuko amerewe nabi ibyo ni ukuri ko ndababwira uko ni ukuri ariko mu bandi hazabaho iyo bakora ku kandu kawe ugashaka nko kuvuga ngo se mwa oya iwe ntiyazaga avuga ngo se iki kintu mwagikoreye iki njewe ntabizi yazaga yama yemera kandi yari umuntu wicara hayaseka nukuvuga ngo mu ikanisa yatanze mu inka ninshi cyane habe nanje sinoba nkimenya umubare kuko gatwagize imyaka myinshi aha yaguma gutanga mu inka si sinoba nkimenya ngo umubare wazo nukungana ubundi kandi twari dufite ikanisa rya manjanja nukuvuga ngo amanjanja menshi yasakaye niwe wayatanze yo kanisa ryari rifite indaraza zimwe twari twarashuye tuzibika mu rubunga zirawuha zirasaguka no mu mazu yacu aho twabaga mu rusuku haba indaraza buri nzu yose izo zose niwe wazitanze urumva yari umuntu udasanzwe no bivuga kuvuga ngo mvuga imirimo yiwe mu ikanisa ni imirimo myinshi cyane icongeyeho turi kumwe n'abanyarusuku kandi barabizi ndagira ngo nzamwitaga muganga nimba ubari pasteur sinzi muramuwanje waraga buri mwaka waremwe n'Imana twanzaga tuja kumara umwaka hakabaho ikintu bita ngo ni bonane nukuvuga ngo mu mwanya twabaga tutarabona amafaranga yo kuvuga ngo tugure inka ya bonane ubwo ngubwo bazaga bamabirwanga bagafata ikimasa cyanguja tukakibaga hanyuma yaho tugasigara twishura hakabaho nzogeza no kuwundi mwaka tutaramwishura kimuhaye mumva kuko uwo muntu yari igitangaza bwana asifiwe imirimo ye sinobona uko noyivuga ubundi kandi bwana asifiwe ubundi kandi uyu nguja duhaye tuvuga habe no muri leta twazaga tumara tugira muri leta abantu bose bakavuga ngo nibaje gufata mu matungo ya nguja ngo twicunguremo tuzosigara tugira hakabaho bimwe byama bipfa kugenda gutyo ariko kera twe twicunguye uko ni ukuri mpaye mbabwira sibinyoma jewe ndabizi neza cyagiye cyagumino ya mbere yo kwa ba masunzu twigeze kurya ikimbigeze kuza ngo bagere wacu tubaga ikimasa ndagira ngo ticishwe mworohe yari umuntu udasanzwe yari umuntu w'ishyaka yari umuntu wumva yari umuntu sinomenye ukuntu no muvuga kandi uwo muntu yemwe twarakundanaga uwo muntu twarakundanaga bimwe birenze inzambo na mubega bose kuko njewe yakundaga kuko habe nubarwaye yazaga mpamagara kuri telefone buri munsi waremwe no nanijoro ndetse kugeza arushe aramema akaza yandika ndetse hakaba amakosa menshi
kuko atara sigaye wenda abibash ariko ndaruha mfunga inimero ziwe kugira ngo mbashe nabibona nanje kuko uwacageze kuri ndaruha ndazifunga kugira ngo ntakaze amvugisha kuko bizazaga binterisha vuryinshi cyane hakabaho yanditse akambwira ngo siku nabaye gute urumva uwo muntu sinzi uko no muvuga ubundi kandi nguja yankoreye umurimo uhambaye niwe wa mbere nabonye ufata mu nkazi iwe yari afite inka yari yarabyaye ndagira ngo nk'inyana simbaye ni ukanone ni ka standard n'ubari kazi nga ariko yamafata imwe mu inyana imwe yayo muri zo kandi nkuru ifite amezi arayimba mwumva kuko uwo muntu ari bitangaza arayimba kabisa yamayimpereza yari inyana ifite amezi y'ikirayi ifite umusengo n'ubu ariko umusengo ndayikunda basi arayimba kabisa ibyo bintu yarabikoze ubundi kandi kaba nshimiye imana kuko nguja yankoreye byinshi yandereye abana abakamira amata barayanywa ntibarara amata ariko nguja iwe akayarara akayagura ikigali ariko njewe buri munsi waremwe n'imana munsi wose nabaye mu rusuku haba muki haba kugahira sinigeze ndara amata sinzi uko amata baza bayarara ni hano ni no nyine mboneye kuko basa barara mata yarakoze cyane imane imze mu nkambi ndamubwira ngo nageze mu nkambi ariko ntanzu mfite yamambwira ngo aranohereza ifaranga ngo nshake mwakazu mbemo ngura kazu nkabamo tumuhaye umva kuko uwo muntu ari mwiza kuri nje ariko hari abandi nari nagerageje gusaba ndetse ndagira gute ntibizashoboka ariko we yamavuga ngo arayigura uwo muntu ni mwiza ni mwiza cyane uwo muntu ni mwiza cyane ubundi kandi ikindi cyandangaje naramubwiye ngo hari uwundi muntu ugowe tinawe udafite inzu ubimenye yamanohereza ifaranga arambwira ngo ngize ifaranga ngo uzamugurira amanjanja se mu nkambi ndamubwira ngo nageze mu nkambi ariko ntanzu mfite yamambwira ngo aranohereza ifaranga ngo nshake mwakazu mbemo ngura kazu nkabamo tumuhaye umva kuko uwo muntu ari mwiza kuri nje ariko hari abandi nari nagerageje gusaba ndetse ndagira gute ntibizashoboka ariko we yamavuga ngo arayigura uwo muntu ni mwiza ni mwiza cyane uwo muntu ni mwiza cyane ubundi kandi ikindi cyandangaje naramubwiye ngo hari uwundi muntu ugowe tinawe udafite inzu none ubimenye yamanohereza ifaranga arambwira ngo ngize ifaranga ngo uzamugurira amanjanja mwamwumva kuko uwo muntu sinzi uko twamuvuga rero mu kurangiza kwanje uwo muntu ni mwiza cyane yari umukiranutsi rwose yakiranutse habe no muri banki yayikozemo neza hari abenshi bazazikoramo bakazi ariko we yazikozemo neza ahantu hose yakoze yakoze neza kandi uko muzamubona abantu bafite ubutunzi muzamukoresha nibwo bw'imana izobabaza urya munsi ngo ibaze ngo se wabukoresheje gute uko ababufite barageragejwe nicyo kizabatsinda kabisa rero mu kurangiza kwanje kaba mwifuriza iruhuko ryiza nagende yadukoreye byinshi kandi yakoze imirimo icyo nizeye cyo nuko nguja ari mu bwami bw'imana usomye abaheburayo 13:6 haravuga ngo kugira neza no kugira ubuntu
ngo ntimukabyibagirwe kuko ngo ibitambo bimeze gutyo imana yacu nishimye ibyo ngo nibyo bizabinezeza imana rero namwe abasigaye muzamukora neza muzabe nkanguja ahasigaye mwifurije iroko ridashira abantu basengeye muri Restoration Church Kimisagara nabasengeye muri Werze Iremera abantu bose twasenganye na ngusha kandi turamuzi bihagije baza rero ngusha Gustave turamuzi sinavuga ngo birahagije ariko mu buryo n'ubumwe n'ubundi turamuzi tukigera mu Rwanda twabanye na ngusha Kimisagara tuza kubana no mu rusengero rwa Kimisagara muri Restoration Church ngusha tuza kwimuka tuva muri Restoration Church tuje muri Wells Salvation Church Iremera tujana na ngusha ngusha ndagira ngo mbabwire ko yari umukristo mwiza yari umukristo umwizerwa ngusha yari inyangamugayo ndibuka tugera muri Werze hashatse kuba nko kutumvikana neza mu rusengero itorero rishara rishinga kanama kimurampaka ngira mwese murabizi ako kanama bareba umuntu w'inyangamugayo wakayobora basanga ari ngusha kuko babonaga ari umuntu ushira mu gaciro utoca imanza za kibera abari bo bagira perezida wa kanama kimurampaka ku muri Wales Salvation Church ico ni kintu kandi yagikoze neza ndibuka umunsi bamutoye mutangaza abantu bose bakomye amashi baravuga ngo ibintu byose byari bihari kandi ni koko byagenze byarakemutse ubwo ni ubuzima bwa Gikristo muzukuri yari umugabo w'ikanisa ikimenyimenyi n'ikimenyetso burya umugabo w'ikanisa cyangwa umuntu witabira za gahunda z'itorero agira intebe ye azayicaraho agira ahantu azayicara ngusha yagiraga ahantu azayicara yaba ataje nta muntu wayicaraga kubera ko bari bazi ko ari umuntu ukunda ikanisa kandi witabira cyane reka turekeraho kubijanye n'iby'ikanisa yari umukristo mwiza kandi yakoze imirimo myiza yagize uruhare mu kubaka itorero rya Wales bayubatse mu gihe gitoya ngusha yabigizemo uruhare mu buzima busanzwe ku giti cyanje ngusha twicaranye nk'inshuro zirenga imwe tuganira dukorana ibintu by'amafaranga ngusha yari umwizerwa mw'abantu ngusha yari umukiranutse pe rwose ni muzamubona abantu bananiwe n'ubukristu benshi faranga ni umuntu umukiranutse ku ifaranga biteye ubwoba hahandi mwicara muganira mwavugana ukaza wumva nk'ubwoba kubera ubunyangamugayo bwiwe icyo gihe twakoranye neza mu mutuzo muri siza haba havutse ikibazo akagutanga kuguhamagara mukagikemura mukicara hasi mukagikemura icyo ni kimwe icya kabiri nigeze kugira ubukwe butare ndamuhamagara kuri telefone ndamubwira nti mfite ubukwe butare none ntize imodoka murabizi abantu bo mu kizungu nimba hari ikintu baza bakomeraho cyane ni imodoka yabo arambwira ati imodoka ati nta yindi gahunda afite ikomeye atuzaza uyifate fata imodoka ya ngusha jibutare kuri ubukwe ndagaruka
ngo buce nkora ubundi gikongoro nabwo ndusungira sintizi modoka ati nta kibazo byabindi z'abanyamurenge ngo ubiki nabikaguhaza amaswari menshi ati ngo nifate modoka fata modoka dasandagenda muzukuri nguja yari nyangamugayo nguja yari mfura nguja yagira gukuri nguja yari umugwaneza nguja hari umuntu nashatse kumugereranya nawe wagiraga mentality nkiyiwe nabonye ni gapusi nimba mwari muzi gapusi niko nguja yarateye yagiraga amagambo make ari kuyubwenge atinyise yari umuntu mwiza rero mwize najya basenganye muri Wales mwize najya baturanye guja turamuhamije asigaye tumifurije iruko gisa murakoze murakara bo bage haye baza reka tuvuge juru yanguja bukeya nkuko nyina bikwiriye mbere na mbere dutanze mpore ku mujyango wakega wose muri rusange n'umujyango wa rurangwa ubwihariko cyane cyane umujyango wo mu nzu y'abahivi imana ibagire neza kandi tubaye pole cyane mubishe amakuru yanguja y'ikanisa tugiye kuvuga amakuru yanguja yo mu karere ka Bijombo tuvuga menshi ni amagambo make cyane nguja turamuzi twese abanyabijombo nta utamuzi n'imirimo yiwe iravuga cyane kurusha uko we yavugaga ko yavugaga make cyane ariko imirimo yiwe ikavuga cyane rero nguja yaragira indangagaciro zidasanzwe numvise ati tayavuga ngo kumurongo murumva uno muntu akashaka kuvuga ngo se mwomweranye n'abandi bantu ibyo kuri nguja ni kwameze nguja yaragira indangagaciro ziwe zihariye abandi waje kureba cyane ugasanga batazifite icya mbere mu ndangagaciro nguja yaragira nguja yari imfura iyo tuvuze ngo imfura ana kwandi bavuga ngo inyangamugayo ni umuntu w'imfura imfura ni umuntu utagira ikintu wa mubaraho wa muvugaho ni imfura icyo kintu kunyamurenge turakizi umuntu abafite ikintu arusha abandi batagira icya kabiri imfura igira ukuri imfura izireberanira imfura izitanga izo zose nguja yarabifite nibindi byinshi tutavuga hano nta mwanya uhari mwinshi wo kuvuga haracyavuga n'abandi ariko izo ndangagaciro zari ziri muri nguja rero icyo tugiye kuvuga ikindi gikomeye yakoze nguja amaze kuboneka afite izo ndangagaciro zikomeye gutyo nguja yabaye umwizerwa hari akarere ka Bijombo Bijombo iyo tuvuga Bijombo tuvuga imihana igera kuri ine tuvuga mashuri Bijombo y'amashuri niyo kuri centre ku mashuri tuyita ku mashuri tukagira hakurya mu rusuku no kuri mutara no ku igiti no mu ishenge no kwa marumba iyo niyo Bijombo iyo niyo centre hariyo Bijombo ariko na lokalite Bijombo rero izo byose nizo twatubwaho nguje uja amaze kumumwisa amaze kubona agaciro ngunja wabanye kwisi yose kandi nguja za manda ndatekereza nkazingahe bahaye bamusubiza bamutora kubera yuko yari umugabo w'abagabo hari kitwa twatwita ngo umugabo w'abagabo hari abagabo hakaba n'abagabo w'abagabo n'umugabo w'abagabo cyo kintu murakizi cyane kandi umugabo w'abagabo ntabareba mu biwe abareba ahantu hose uko niko yari ati uyu muryango wa Bijombo iyi myaka yose uyobora uwo muryango wa Bijombo ku isi yose kandi awuyobora neza arawutunganya cyane ndumva nta yandi magambo twavuga hejuru yanguja aya arahagije kumuvuga nk'umugabo wo mu Bijombo umugabo hari igitabo bivuga ngo Filipo alikuwa mtu wa watu iyo bavuze ngo ni mtu wa watu ni umuntu w'abantu ni umugabo w'abagabo mu Kinyamurenge nguja yari alikuwa mtu wa watu icyongeyeho alikuwa mtu wa musada yari umuntu ufasha abantu yonke nguja yari nkingi ikomeye mu Bijombo cyane ndumva mu magambo magufi nicyo twovugaho nguja asigaye
umuryango wa hano Nairobi mwizina y'umuryango wa Nairobi tuzukuri dushimiye nguja cyane kandi tuvuga ngo nguja tuzahora tumwibuka iteka yose mu mirimo yakoze asigaye tumwifurije iruhuko ridashira n'umuzo kwabera murakoze cyane arakoze twice ariko uyu musaza yaje kuzina aje kwivuza arangije murumuna we araza arambira ati musaza yambwiye ngo ntazoza ava hano ngo aje gusenga iriye fo dusengera ati yashatse guhinira hano kuko nubundi somo Kristo wahariya arambira ngo arashaka kuza hano hafi ndagenda ndamureba ndamuzana araza arasenga twavuga ngo amena iminsi yose yivurije hano inshuro ya mbere n'inshuro ya kabiri yabaga hano yagiraga intebeye araza mwamutanze mu ikanisa muri batanu ntimwamutanzemo muri batandatu kuko nzangera mu ikanisa kare saa moya na mirongo ine iyo bitinze ni saa mbiri ariko nyuma mwanya muto yabaga yaje uriya musaza akaza akicara twaje guhura atakivuga avuga muke arambwira ati iminsi yose ndi hano iminsi yose nkiri hano ndi umukristo wawe uzombare kimwe n'abakristo bandi ufite aranezeza birenze nkagomeza akamubwira ko dufite undi musaza nawe waje kwivuza muri ubu buryo utarakize warwaye indwara tukaganira tugezaho atagiha yabasha kuvuga atangira kuzakora yandika munsi aje kuja mu Rwanda bwa mbere araza arasezera arambwira ati ndagiye ko nshaka kugutuma ndagutuma utavuga ati wewe upfa kuntuma abantu mbwiye kuzoshira ibintu nzandika mbibageze arabikora arabijyana atavuga abigeza yatavuga arabandikira abanyirazo baraza babitora amen uriya musaza wavuze imbere yamuvuze neza yavuze ngo yamuhaye inka ikirayi cy'umusengo ati cya kabiri naramusabye arampara nubakira arangije sabira nabandi arabaha umuntu usigitangaza ba umuntu uguha warangiza ugasabira nabandi nabakaba ubwa nyuma ngo aze ndashoje ubwa nyuma ngo agere hano arongera aragaruka mu ikanisa turabana munsi wa nyuma aransezera arambwira ati ndatashe atagihaye avuga ndamubwira ngo genda neza twarabanye imbere y'aba bakristo bangana gutya imbere y'iyi miryango yari umusaza mwiza Imana irabizi niyo twovuga ngo Imana izo mwakire niyo tutobivuga aya makuru yose duhaye tuvuga niyo tutoyavuga ticobuza ngo uja kuja mu ijuru Imana mugirire neza urakoze cyane umushumba kandi ni mwiza kandi ari mubi ariko byose no kubyihanganira rero mbere yo kugira ico mvuga reka yuwacu hagariki yashatse kudutera ubwoba ariko nje nta amajambo menshi mvuga ariko ndashimira abantu ariko reka madame avuge buke Yesa shimwe Yesa himbazwe mumpere imana icubahiro haleluya haleluya amen turashimira imana yaduhaye kugera kuri uyu munsi uyu ni umunsi ugoye cyane ariko turashimira imana kuko ariyo yateguye mu mitekerereze yacu ntawo twari dufite ariko imana irakomeye imana ni inyembaraga imana yadukuye yakuye nguja mu maboko yacu iyo mana muyitangarire imana yo mu ijuru nishimye haleluya uyu mugabo nitwo muvuga ngo tumurangize yari umugabo w'indashikirwa ndamuvuga amagambo make cyane cya mbere ndashima imana yabanye natwe
turagenda tuja kumushingura tubona uwo mwanya tubona namatike kuko murabizi imana irabiduha turagenda turamusezera turamushingura imana yo mwijuru nishimwe cakabiri ndashima imana yari yaraduhaye uriya mugabo yari yaraduhaye umuvandimwe mwiza yari yaraduhaye umuvandimwe udasanzwe kandi si ukumukabza ngo ubwo tuvukana ariko yari umuvandimwe udasanzwe yagiraga umutima mwiza yagiraga ubuntu yagiraga imbabazi yagiraga urukundo kandi ntiyagaza asobanura abantu ngo avuge ngo uyu ni uwanje ngo uyu si uwanje ngo avuge ngo uyu si mwene wacu ngo uyu ni mwene wacu ibyo bintu ntabyo yagiraga yabirushije benshi yari umugabo mwiza yagiraga indangagaciro zihariye zirenze ndamushimira kuko yadukoreye imirimo myiza mu muryango wacu twahuze umugabo twahuze inkingi ikomeye mu muryango wacu ariko nditwihebye kuko dufite imana yari yaramuduhaye ibyo yakoze abo yasize bazabikora abavandimwe be bazabikora ndamushimira ndamushimira kuko yakoreye umuryango neza yakoreye abantu bose bamugannye kubera ko yagiraga ubuntu nta muntu wamugannye ngo atahe gutyo umunsi umwe yaratubwiye ngo yatanze inka zirindwi ngo bamuhamagaye kuri telefone ari mu kazi noneho ngo aravuga ngo noneho atinya kubivuga ati se noneho ndabiseruka hehe kubibwira abo mu rugo murumva umuntu guhamagarwa agatanga inka zirindwi mu munsi umwe ntabwo ari buri wese habe n'ubwo waba ufite ibingana gute si buri wese wabasha gukora ibyo bintu ariko iwe yarabikoze turabimushimira tumushimira kuko yareze abana yakundaga abana yadukundiraga abana yadushingiriye abana yagize neza cyane yagiraga ukuntu yarateye yagaze areba umuntu yagaze atubwira ngo yagaze areba umuntu yareba umuntu akamenya uko ameze akamavuga ngo uyu muntu ibyo ari byo byose nubwo atambwiye afite ikibazo runaka bigatuma agira icyo amugenera kandi atamusabye akagira icyo amugenera ko murumva ko uwo muntu yari umuntu udasanzwe yatugiriye neza yaradukunze nk'abavandimwe be aradukorera nk'abavandimwe akorera abana arabashingira jewe nije wageze hano muri iki gihugu mbere ariko abana bakoze ubukwe yagaze ava hariya akaza akabashingira kubera ko yari umugabo udasanzwe yatugiriye neza imana yo mu ijuru imuhereze iruhuko ryiza murakoze tumwe mubyihanganire uyu nguyu yaracanije uvuze ni wa muntu umukomeje rero nje ni gushima umuvandimwe twaramuvuze cyane Kigali na hano bamuvuze twakomeza no kumuvuga tuzanakomeza no kumuvuga igihe cyose tuzaba tukiri muri uyu mubiri kuko ibyo yakoze uwo yariwe ntitwomurangiza kuko yari umuntu uteye uko abantu benshi batari bateye kandi nyine dushima imana yuko imana yari yaramucishije mu rugo rwacu akavuga mu rugo rwacu tukaba abavandimwe
kugeza nyine muri iyi minsi yamujanye kuko wari umuteguro w'Imana kuvuka mu rugo rw'abahivi cyangwa rwa rurangwa cyangwa rw'abega kugira ngo azakore imirimo Imana yari yaramutegekeye kugeza umunsi azayirangiza agatabaruka kandi niko byagenze yakoze imirimo myinshi ariko iminsi nyine yiwigeze ndetse n'imirimo isa nkaho ihayihumuza ihayigabanuka kuko nta uzorera badakura abo yareraga yabareza ari batoya ariko bari bamaze kuba abagabo tukabona yuko yari ari kwasoza ikivice rero ndashimira abantu abantu bose badutabaye kuva wa munsi tumenya makuru mu byukuri mwaradutabaye nta kindi kintu kiza kinezeza nko gutabarwa kandi biza bitera umuntu kwishima kandi ababaye ariko ibonye abantu barakuganye baragutabaye biza binezeza umuntu kuva wa munsi tumaze kumenya makuru twasanga twese twamenye rimwe twahise mu minota mikeya tubona urugo rwuzuye abantu baje kutuvugisha kututabara kudukomeza mu byukuri mwagize neza abanyamurenge mufite umuco mwiza kandi muzabuhorane kandi mugiye umuntu yagize ibyago abantu bazabaza babaye ariko abantu bose babageze iwawe uzubabona kandi uzubishimira rero muri ab'ingenzi habe n'ubu muri umungumu ndiko ndabona muri inshuti zacu cyane Imana ibahe umugisha ubundi kandi ndashimira amatorero ya Nairobi amatorero ya Nairobi azagira neza azatabara kandi agira ubumwe iyo tugize ibyago cyangwa abantu bose bagize ibyago abanyamurenge iyo muri hamwe iby'ukuri muzamutera ubwunzu kandi bikagaragara neza abayobozi bose iyo baje b'amatorero n'abakristo bose bagahumuriza umuntu bizabimera neza ndibuka hari umupasiteri waduhumurije ku kiriho cy'umusaza twagikoze hano nzamubona buri gihe cyose iyo mubonye nzanumva merewe neza igihe cyose kandi uwo munsi niwo munsi wari wa mbere nari mubonye aduhumurije ariko n'ubu ngubu nzamubona nkumva merewe neza kandi aracyari hano Nairobi ubundi kandi ndashimira itorero nsengeramwo ariryo Jesus Gate of Peace ryagize neza cyane yihuse kudutabara kandi riranaduherekeza kuko uwo munsi twashyize dufata umwanzuro wo kugenda kandi tugenda turi benshi baratwunganiye bagiye batwunganira abakristo b'urusengero rwacu mu by'ukuri Imana ibahe umugisha n'uyu munsi kandi bakaba bemeye kudukorera uno muhango nanone Imana ibongere umugisha ndashimira rino torero UPCA nimba ari UPCA umuvandimwe yaje kwivuza hano asangwa itorero dusengeramo twebwe hari nk'intera ntoya arabangwa azaza asengera ahangaha kuri ya pasiteri yabivuze ndaza ndamubwira ati umuvandimwe agiye kuzasengera hano naje naramuherekeje ndaza turasenga uwo munsi ndango wenda iminsi twagiranye hano wenda nasenge hano kabiri gusa kuko nzankunda gusengera ku rusengero rwacu cyane ndamureka akazaza hano wenyine baramwakira sinamenye ko yaje no kumubwira ngo amwakire iminsi azaba ari hano ariko kuko iminsi yose yagize hano yaje isafari zibiri agasengera hano ahita umukristo w'uru rusengero rero ndamushimiye yuko yamwakiriye kandi bakabana mu buryo bw'umwuka akamugaburira ijambo ry'Imana akamwihanganisha mu ndwara kugeza umunsi wo kuva hano rero kuba turi muri urusengero ntabwo twarutiriye ahubwo twaje guhumuriza abakristo bari mu rusengero kuko umukristo wahamishijwe ari umukristo wari uno rusengero ndango ni nkako rero Imana ishimwe yuko mwamubaye hagufi mu bijyanye rero
n'indwara ya nguja nguja yaragwaye koko babivuzeho arwara indwara y'imitsi tiyashoka imenyekana mu Rwanda aruvurwa kenshi ariko kubera impamvu kuko babivuze yakundaga umurimo kugeza ubwo je nigeze kumubwira aja kurangiza baje kumuhesa pension narambwiye ati hagarika akazi ubanzuje kwivuza ndetse ukiri no muri assurance y'akazi kuko umurimo hari yakoze muri Banque Populaire iminsi myinshi cyane hafi imyaka 20 wenda irenga ariko yari umukozi w'umuhanga yari umukozi unakundwa mu buryo banke yahari yagenda gigurwa igenda inasimbura abakozi ikora ibintu bya reforme nkamubaza ati se iyo reforme kurumva itazagukuraho akambwiye atoya ntabwo bazankuraho ati nkirise bazanziza ubusaza ariko mu byerekeye gukiranuka mu mirimo yabo ntaca habazambonaho mu byerekeye amafaranga yabo ntaca habazambonaho mu byerekeye gukora ntawundusha imirimo paye nkora kandi yari afite ishami riremereye cyane yari ashinzwe imishahara y'abakozi bose ba leta bacisha muri Banque Populaire niwe wari ushinzwe kuyigenzura no kuyihemba imishahara yose y'abakozi ba leta bacisha muri Banque Populaire yari imirimo ikomeye cyane hari igihe ko kwishaho ukwezi yabashaga gukora amanywa agakorana nijoro koraga amanywa kugeza nijoro imodoka zikamuzana zimucungira umutekano kugeza mu rugo yakoraga atizigama rero muri ubwo buryo ndambwiye ati na bazahagarika aje kwivuza arambwiye ngo asigaje iminsi mike kuko bari baramuprevenir bari baramubwiye igihe bazamuhera pension amubwira n'ukwezi bari bamubwiye mu kwezi kwa kabiri ku minsi ibiri mwaka w'igihumbi kimwe 2021 uwo munsi pension yawe izaba mbese umurimo wawe uzaba uhagaritse uzaba ubonye pension aravuga ati reka nihangane ngeze kuri uwo munsi ndangizanye na Banque Populaire amahoro nta kindi ararangiza nyine uwo munsi abona gutangira kwivuza ndetse ubwo ngubwo atangira kwivuza asa nkaho kera agiye kwivuza ku mafaranga yiwe kandi nicyo nizo mpungenyeje nagiraga zo kuvuga ngo ubwo rwaye kandi ukaba ukiri mu kazi genda wivuze ukiri muri assurance zakuvuze arabyanga aza kwivuza atakiri muri assurance yivuza amafaranga yiwe agira kwizera kuko azivuza sibyo ko n'indwara wenda yari itaragaragara kwizakomera cyane ariko kubera umurimo yanga kuhagarika aza kwivuza icyo nshimira Imana rero muri kwa kwivuza amaze kurwara yivuje mu Rwanda ntibyakunda aza hano safari ya mbere urugenzi rwa mbere turamuvuza kaba nshimira umuvandimwe mujambere niwe twafatikanyije kumuvuza urugenzi rwa mbere ndetse bisa nkaho ashatse ko kuvuga agenda asa n'abafite nk'icyizere ajyanye n'imiti ngo agere mu Rwanda ntibyakunda ndetse birihuta cyane arongera aragaruka turongera turafatikanya n'umuvandimwe Zebedayo na mujambere turamuvuza dushaka amafaranga kandi amafaranga araboneka kandi hamwe bavuze ngo yatangaga bimwe petit frère yavuze ngo yatangaga amafaranga akaba ngo nuheze umuntu amafaranga ntukicuze mu by'ukuri twabonye ubuhamya bugaragara yuko amafaranga azagaruka iyo wagize ineza uyisanga hano igusanga hano mu isi mu ijuru n'ubugingo buhoraho ariko ineza nguje yagize yarayisaruye iranadufasha natwe iratunezeza kuko twebwe dusigaye nitwe twamenye iyo neza yagize mu buryo yafashaga abantu atizigama atekereza umuntu cyangwa agaheza n'uwamusabye kuko nta muntu wese wasabye nguje ngo asubireyo gutyo
ahubwo yaremeraga akaja mu ideni kuko yaranakora muri banki yaremeraga akaja mu ideni akaguza amafaranga hariya akaza agafasha wa wundi wa mutakiye akaja mu ideni akazaryishura ariko nta muntu numwe wamutakiye ngo asubireyo gutyo rero turashimira abantu badufashije kuvuza hari abaturanye babijombo baturanye babijombo mwagize neza bizabishikira ngira ikiniga cinshi ariko munihanganire abaturanye ba bijombo baradufashije pe ndibuka tuja kumuvuza ubwa kabiri aza hano nakoze audio ku rubuga dusangiye n'abanyabijombo babwira ko twagize icyo gitekerezo cyo kuja kumuvuza tiwenda dufatikanye nagiye minota ntiyarenze itanu amafaranga yashitse amafaranga avuye muri Amerika avuye muri Australia avuye muri Canada avuye mu Banyakigali turayabona tuja kuvuza ni shuti mukwiyegereza hano bavuze abega abanyabyinshi abagunga bavuga yuko ni shuti kuko twese turavukana kandi twese twarakoze mu twarakoze mwarakoze mu kuvuza umuvandimwe ariko mu byukuri ni ibintu byo bitangaza turavuza ku mafaranga ayo tutibwiraga yuko twashobora kubona iwacu kandi wenda byari kutugora kandi nubwo wenda bitari kutugora byari kudusiga duhungabanye wenda twari kuyabona ariko tukayabona duhungabanyije umutungo munini ariko kubera gufatikanya kwanyu mwese twaravujije kandi ndashimira Imana yuko nguja yapfuye twaramuvujije indwara turayikurikirana indwara iraboneka indwara igeza ku rupfu rwa rundi Imana yategetse nta mfane dufite mu muryango nta mfane dufite iwacu nta mfane dufite mu manyamurenge ntacu zuvuga ngo umuvandimwe yishwe n'umukeno cyangwa yagize icabura cyo tuma tavurwa hano twamuje ndatekereza yuko twageze ku baganga kuba docteur baduhererekanya turi kumwe na n'abavandimwe navuze bagira kuri batandatu umwe agakeka ikintu akaturya amafaranga menshi tukayatanga akatubwira ati icyo nari kukeka sicyo kibonetse nimugende kwa naka tukahagenda nawe akatujya andi mafaranga ati cyo mbonye sicyo icyo nakekaga sicyo nimugende hanya naka turazunguruka tugera ku muganga witwa Onindege w'umunerologi bamutugejejeho aramupima adutuma agakani tujya kuzana ibipimo muri agakani turabizana ibipimo byinshi by'amanere we n'umunerologe yarashinzwe nyina manere apima amanere yose kuva hariya kwino ukarenga mu mutwe aba ari butubwira indwara arwaye kandi uwo munsi ahita atubwira yuko iyo ndwara izi ndwara abantu bake cyane ariko kandi ngo igakira abantu bake zirwara abantu bake ku isi ariko igakira n'abantu bake turiho ndabaheza imiti y'amezi atandatu nibahuza n'iyi miti azakira burundu ariko nibadahuza n'iyi miti aza nimushaka muzareke no kuvuza azahara niyi izamwica ariko kundi izamwica izagenda yica amanere buke amanere afatwa kugeza ubwo azaziba umuhogo ntabakibasha no kurya akarira mu masonde ibyo byose arabitubwira kugeza ku rupfu rwe rero niko byagenze
kuvuwa munsi je nahise mbona yuko iyo mitamaze kuyimwa ata adakize nahise mbona yuko rugenzi rwiwe ruri hafi genda ru bikomera rwegereza ariko ga umuryango nyine ntubwire ngo bigeze aha ariko nje nari nzi yuko mu minsi itarenga ingahe nabwiraga nabasha ati izo ari zose uko uwacu ameze ntazarenza mu kwezi kwa gatanu wenda atarangishe yaje kurangiza mu kwezi kwa gatatu ariko turashima Imana yuko twamuvushije akaba yararangije twaravushije rero mubyo bavuze hariya twebwe muri famiye yacu ya bugufi rero sinova ngo ya bugufi sinobona unyihera kuko iwe ntayo yagiraga iwe nta famiye ya bugufi yagiraga kuko umuntu wese yari umuntu imbere yiwe ariko nawe n'uburemere bw'urugo rwacu rwo kwa Rurangwa rwari ufite abana batoya kandi benshi kandi bagomba kwiga abo bose yarabigishije kandi umwana yarangiza kwiga akanamushingira nta mwana n'umwe atashingiye agatanga inka ziwe zibiri bamwe yagiye ageza zitatu udashize kuzo yagiye abigisha turashima imirimo yiwe yakoze kandi imirimo yiwe yakoze yose yayikoranye ubuhanga n'ubwenge yari umworozi kandi adatuye mu nka yari umworozi pe yari yaraturemeye farumasi ni ukuvuga ngo imiti yose uwashakaga imiti mu bijumba yashakiraga kwa data yaguraga imiti akayohereza ikaze bagakora depo imuhira yo kuvura inka kandi umusaza nawe ntiyagiraga inka yiwe yavuraga inka zose mu muhana inka yose abonye ikeneye umuti yayiheza yayiteraga umuti cyangwa akaguheza umuti rimwe na rimwe kujya mwarimu yavuze akaguha umuti ngo uzishura ntanakwishuze ariko uko nyine niko yarateye k'uwo muhungu rero turashima yuko yari umworozi kimwe na se ndetse agezaho inka zihebera se ariko akazisuzuma nuko mu kwezi kwa kabiri yagiraga konje buri kwezi kwa kabiri yari afite konje yaratahaga agashika munka yabaga afite kamera agakamera inka ziwe zose akazisobanura akamenya inka zifite amezi zizabyara muri uwo mwaka akamenya imasa birimwo akamenya amavuguma arimwo akabishyira muri kamera ashikari muhira akabitunganya bikaja muri video imwe nuko ngo buri rugo ruba wicaye muri avuye mu kazi yarebaga inka ziwe uko zigenda kazi uko zigenda zose yabona umuntu yagira hati yabona umuntu uvuye mu rugo akayishiramo uherutse nko kugira mu biraro byiwe akabaza ngo se iyi nka yabyaye iki nka yabyaye iki yabyaye iki akamubwira niba ari nka abe n'ubuyo afite inka 50 yamenya ko icyo zabyaye agahita asubira kuzamuka kandi zarabyaye akazitandukanya akazi kamera zose akamenya ngo uyu mwaka inka zanjye zizavuka mwi zizabyara ari 40 zaba zifite amabuguma angana gutya zaba zifite ibimasa bingana gutya washika akabikubaza yaba yatumye undi muntu arindi atazaga agatuma umuntu na kamera yazicishaho akomparazi ya za mbere n'izi za nyuma bya bimasa byari bishutse ntabonemo bimwe akakubaza ati kimasa ko ntacu caje muri iyi kamera ya kabiri ukambwira ati twarakiriye twagisubije iki ngiki cyangwa twarakiriye ku mpamvu izi n'izi cyangwa iyi ngiso yarayitanze cyangwa iyi ngiyi yagenze gutya ntiyagiraga umutima wo kwikunda yakundaga urugo yakundaga se yarusha mubera se nawe amurera nk'umwana kuri uriya mukecuru yavuze ibyo kuri twese twari twarabaye abana ari twebwe ari data ari abavandimwe tugasa nk'aho ibibazo byose tubimucuriyeho kandi akabikora kandi akabikora n'umutima mwiza n'abavandimwe bose twabanye rero hariho ikintu yakoze tutatuzi hari ibyo yakoze ni tuzi hari n'ibyo yakoze tutazi kuri uriya mwana yavuze ngo baramutonganyaga mu rugo wenda n'abandi baramutonganyaga nyine kuko ati izi nka zose utangira umunsi umwe wenda uwo zureka ngo ubwabazi bube nk'ubwigira hariya iwe ntacyo yatekerezaga nta mutima wiwe yagiraga mu bugingo bwiwe hari ubuhamya bumwe twari dufite hari umupfakazi
utari nuwo mu bwoko bwacu nyine afite ubwoko simbi utari wo mu nzu yacu mu muryango wacu ariko mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge yumvise amakuru yiwe umva amakuru yiwe byamubayeho ipfushije umugabo apfusha n'umwana yarategereje wenda kumufasha uwo mudama akaba Uganda simuvuga izina yumvise ibyo yaramuzi ariko ntibabanye yaramuzi nyine gutya bisanzwe baramuhamagara video yo turayifite kubera amajambo arimo y'uburemere iyo yamarira y'uwo mudamu abe ni kiganiro twayicishije mu muri public nyine ariko aravuga ngo uwo mudamu twabimenye ejo bundi umuntu yapfuye aratubwira ngo yaramuhamagara abwira ngo kubera gahinda numvise ufite kuva uyu munsi uri muri Uganda ikintu cyerekeye ibyo kurya byawe n'abana bawe ndacirengera nzaza nguhahira aramuhahira kugeza ejo bundi tumufite hano ku bitaro kugeza n'ubu yagiye mu Buhinde amafaranga yo kumuvuza yakoragamo agasaba kohereza uwo mudamu kumushaho kwezi kubaye arambwira ati ni ndarwaye ningira nugira amahirwe ngakira nzigisha abana bawe uwo mudamu ariho nawe turamuhumurije kandi Imana izamucira iyindi nzira abagira neza bazamuyoboka kandi bamufashe yafashe abantu benshi yagabize nk'amapfu rero mu babembe yabandishije abantu rero yaratubanishije yari umuntu udasanzwe mu byukuri reka tubashimire kandi tunarangize ndashimira abantu bose ariko cyane rero mvuze ngo cyane mba ngiye gupfobya iby'abandi muri ababarira mpagurutse abantu bamwe nubwo baza kuvuga navuze yuko abanyabijombo badufashije kandi baradufashije byimazeyo k'umwana wawe kandi n'umwana wabo yavukiye mu bijombo ndiko mwumvishije yavukiye mu bijombo yigiye primaire mu bijombo yashingiriye mu bijombo yabanye n'abanyabijombo n'uyu munsi yari perezida wa bijombo ni ukuvuga ngo ibyo bakoze babikoreraga umwana wabo abagunga abasamariya bamuyomba badukoreye ibintu bikomeye cyane ni nabo bazanye igitekerezo kivuga ngo tumujyane mu Buhinde kubera ubushobozi wenda twari dufite duhora tuvuza hano hariho mubyara wanje Rumenge Aroni iwe ntiyakundaga ko dutinda hano yaba ati indwara abakenya wenda bazobarerega kubera gukunda amafaranga indwara igumi kure nimugarure umuntu tumujyane mu Buhinde ariko kubera ko gutinya amafaranga tureka turebe ko tuma kuvuriza hano wenda tukagusha ku ndwara aranga kugeza ubwo abonana n'undi mwana wacu witwa Seka barahura bahuza umugambi bahuza inama baravuga ngo tuvuze umuntu agende mu Buhinde barahaguruka batanga amafaranga mu ishami rimwe ryabo tuvukana mu Basama twahuje imbaraga mu bavandimwe banguja ngende umwuzukuru wa Rupia mu Basama rero abuzukuru ba Rupia barahangaha bahaguruke mu izina ry'abuzukuru ba Rupia bose aho bari ku isi banegere hano badufate nibura ifoto imwe kugira ngo Fondation Rupia imenye ko twayishimiye abuzukuru ba Rupia barahangaha bahaguruke baze hano ndabizi ko ari bakeya bari hano barakoze nibake paraporo yuko tungana sogokuru Rupia yabyaye abakobwa 12 n'abahungu 9 ariko barakoze ariko n'abamuyomba nabo nibaze nabo baje no gusingira umwanya wabo kugira ngo nindangiza baje gukora ndindabuke yamuyomba shike
mwizina ryanje bwite no mwizina ry'umuryango wanguja ndashimira Fondation Rupia abuzukuru ba Rupia abakwe ba Rupia n'abahungu ba Rupia ibintu badukoreye n'abasama bose ibyo badukoreye batanze amafaranga menshi inshuro nyinshi kugeza n'ejo bundi dushingura aho nari mbabwiye ngo ineza umuntu azayisarura sibanga n'ubwo twavujije twaravuje kugeza ku munsi apfa twari dufite ikigagi gisangiwe n'abanyabijombo urumva twaravuzaga ntabwo baduhaga amafaranga iyo bari muri komite yo kuvuza bari muri komite yo kuvuza amafaranga bakayatanga kabikigega cyo kuvuza nguje ntabwo yazaga iwacu yabaga muri komite harimo komite y'abanyamashuri komite ya bega rero bijombo yose ariko bari fite komite yabo abantu bagira kuri batandatu hamwe n'abagunga rero amafaranga y'ikigega twari dufite twasaguye mu 1,700 amafaranga yo kuvuza yo kuja mu Buhindi yo kugaruka y'imiti twaguze twamujanye no muri uga hasagutse amafaranga 1,700 murumva imirimo iyo mirimo yose tuyibara ko ari imirimo ya nguje sizi wenda byoshoboka ko ari undi muntu wokorerwa ibyo bintu ariko ku byo yakoze nawe ibyo yakoreye abantu byo ushaka byongana n'ibyo ngibyo ariko Imana ishimwe yuko ineza yagize yatugarukiye tukayibona ahasigaye rero turashimira abantu bose abega kubwo umwihariko kuva umuntu arwaye twarafatikanyije kugeza n'uyu munsi n'ibikorwa byakozwe hano ibyabo mu gikone abadamu baje gukora mu gikone Imana ibahe umugisha buri abadamu barakomeye cyane narunguruseyo mbona umuriro uriyo n'iri zuba ryari rihari nta mugabo wogira isaha hari akurikira kingumbi ariko abadamu bahere mu gitondo bongeramo amakara ibahe umugisha ibyo mwakoze umuryango wacu wakoze byinshi ariko n'abandi bose bagize icyo bakora abadufashije mu rugendo kuko twagiye turi benshi sinareka gushimira Zuzana sinzi niba yabasha guhaguruka niba nguhaguruka ma nimukubitira amashi uyu ni umukobwa wacu umukobwa wa mukuru wacu ni umukobwa wa Karani murabizi yuko Karani niwe munyamurenge wa mbere wishwe na Murere barerwa ari imfubyi barakura ba bantu rero ejo bundi tujya kugenda yaradufashije amafaranga menshi kandi sinayamusabye ariko yarampamagaye ati se pa mudogo muragenda tituragenda ati se jewe yaravunitse ati je naravunitse sinabonye umwanya wo gushika aho ngaho ariko pa empesa yawe ukoresha ndiyihe ndayimwohereza ngira ngo yedurashireho 1,000 cyangwa 2,000 nka wa mugabo wavuze ngo hari umugabo umwe wa Gasarani wavuze ngo pole ngira rutwa na mbaho aravuga ngo pole ngira rutwa na mbaho arabisobanura aravuga ati mbaho iyo yagiye gusura umuntu ajana mbaho aravuga ati njewe sifite amafaranga yo kugusura nta nicyo ngufashe ariko ngiyi mbaho iyi mbaho ugure credit numara uhamagara inshuti zawe
zigufashe noneho ga ijya credit yobone miliyoni ijya mbawe yobone igihumbi yobone idolari igihumbi zikaza ariko we siko yabigeje yaduha amafaranga menshi tubasha kuvuga hano imana ishimwe kandi imana ikongerere izagukisha turangije tuvuga yuko nguja tutuwe muvuga ngo tumuhitse titwo muvuga ariko muri make ayo bamuvuze Kigali niyo yayo ngayo niko yarateye nta mwana wo mu rusuku wize atarimo amafaranga yiwe uwatabashije wenda kurihira burundu yamuri igihembwe twari duturanye n'abanyabyinshi tugaturana nyine n'abavandimwe babega abana bose bize bose yarabafashije bose yarabafashije niwaburaga wenda kumusaba yazaga kumukaba bakazamwishura muhira bakazamwishura ariko imana yamukunze kuturusha tuzamusanga kuko natwe iradukunda ariko iyo mwuka w'imana wanje ho nzamenye icumbwiye urufu rw'abavandimwe bombi mukuru wanje n'uyu nguyu ubwiye nabonye yuko bazapfa mbere yanje kandi ndabibabwira uyu ni umudimu nuko wa mugabo yavuze ngo yatanze ku mugore wiwe ariko nazaga mbabwira ngo iby'ukuri nabonye bariya bavandimwe bantanga mbona nzabakurikira ariko nabonye bantanga kandi ubwo nko nabibabwiye nyine bitaraba ariko uko niko biri nuko naje ndi mu nzira ntako si vuba ariko ndi mu nzira iwe na nzageza ari imyaka ijana ndi konsenga imana izampa imyaka ijana nigirira imbabazi izampa ijana na mirongo ibiri rero imana imwakire mu buruhuko imuhe n'uburuhuko budashira murakoze cyane keneye kugira ngo badufotore nibamara bicare bose mfite abandi mpagurutse kugira ngo duhagarane nabo hano hasigare famere sitirete ariyo basigara hano uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane kuba twabuze nguza ni ikibazo gikomeye cyane ariko ntako twugira imana niyo yamuduhaye irongera kandi iramujana rero igitumye mpagurutse aba ngaba aba turabana mu mvugo zose turabana ntacyo tuza dukora bene rupiya aba batarimo kuko ni abavandimwe bavugufi twabuze umuntu nguja niwe wari bugufi cyane amagambo yadukoreye nguja twuyavuga njyewe ngizo ngo navuga ni uguhera inganji ariko iyo yose sinavuga kuza aho tuvuye inganji turaza ndangana na nguja uyu nguyu agomba kumukurikira twakuranye na nguja turabana igihe kirekire baja mu bijombo tubana turakorana na nguja kugeza ejo bundi nguja niwe wari umujyanama mukuru kwa rupiya nguja icyo twakoraga yaraduhamagaraga twese tukagira inama uyu mugabo yavuze ngo yabonye aje amusaba inka arayimuhereza ngo aje gusabira ubundi njyewe yarampamagaye arampamagara amusanga i Kigali tugirana iminsi itatu mu wiwe duhaye tuganira arambwira ngo uzaje hariya muri plene ugure inka zitatu imwe ibi yawe izindi uzirekeraho yari yarampaye inka y'ishimba kandi yahoraga ikamwa cyane nguja ntitwo muvuga ngo tumurangize tugize ngo tuvuge nguja bwo cyabukira nguja yaradukundaga
guza yakundaga nyirarume kiyicaraga atavuze nyirarume na nyirarume akamukunda nyirarume yari Amerika guza yararwaraga hana kamure ngo asageze kwa nguza ntinahageze na sibi arimwe nguza ameze gute sinahageze reka muhamagara mpamagara se mahoro rero bavandimwe havemwe inkingi yari dukomeje kandi yadushigaga nukuri byo twovuga muri famiye ya rupia ndatekereza kuko ntabatahaye nuwataye haye yamuhaye amafaranga yo kumufasha kuko twara contribute iyo tuza gushingira nguza yabagamo apana za faranga bazavuga ngo nizo gutabura ibyo ntibibaho nguza yafataga amadorari 2,300 inka akayitanga kandi agatanga nitabwe kuko ni inkingi yacu ikomeye rero twihangane twese kandi dukomere hafi ntwari hakavuka iyindi uyu niwe usigaye umukuru mwabahivi ngize ngo mvuga amagambo yo kwabahivi ntiyorangira ni imfura n'abana ni imfura sinabona uko nabivuga kuko ni inkora mutima ya rupiya nyina niwe wari imfura ya rupiya agakurikirwa na data na nyina wa binadabu arahari ba musafiri bakaza basigara bakora bakurikira inyuma ariko imfura ya rupiya ari we bahivi yari inkora mutima wiwe rero uwa kabiri wabaye avuka mwacu ni nguje nguje yaratuzirikanaga buri bihe byose ngiye bavandimwe banje ngo mwihangane mukomere kandi nguje yatusigiye ijambo aratubwira ngo tuzabone tuvumwe dukomere twihangane n'abana asize tuzabumwe tuzakomezanya twese mu mwanya ariwo bose rero tumwipfuruje iruhuko ridashira tuzamusanga twese niyo tuzasha murakoze imana ibaheze mwese rero aricyo nibagiye gitoya kandi ari ngombwa ni no gushimira umuntu umwe wagize nguje uwariwe mbese wamwigishije mbonye uriya mukobwa hariya nibuka sekuru nibuka ko ntamushimiye kandi narabivuze ngo sinzareka kumushimira uko nzavuga nguja kose nzavuga ndahamikwa uko nzibuka nguja kose nzibuka ndahamikwa nguja arangiza deuxième seo kukabara amashuri yari akiri makeya ubwo ndahamikwa yari atuyumvira mu gasenga yaraje abari w'umujana aramurera imyaka yose ya secondaire ari mu wiwe aramwigisha ava kwa ndahamikwa aja muri université ikisangani rero ibyo byose urumva nta kintu na kimwe ise ya contribuwaga yatangaga yari umwana uri kwa se wabo nk'ingene nguje nawe yareze abantu bana kwa se wabo rero famiye ndahamikwa ari famiye kwa data wacu yatugiriye neza yagiriye n'abanyamurenge neza yagiriye nabo nguje yafashije neza umuntu wese ukomoka kwa ndahamikwa abambwire yuko nzafashima ndahamikwa ku bikorwa yakoze imana igire neza bene ndahamikwa bose imana ibahumugisha reka kwa sebukwe baze nawo havuga umuntu umwe nawe ugiye kudusozereza nibarangiza turahamagara umukuru w'umuryango aze adusozereze gahunda sawa reka dusabe umuryango wa byinshi wose tambuke badufata ifoto umuryango wa byinshi wose utambuke gerageze kubafotora n'abari hariya ubafotore bose sawa urakoze
kituvuga amagambo menshi kuko umwanya wagiye kandi nitwe tutaha kure Kitengera rero nguja nje nari nateguye amagambo atatu kuko nguja yari umugabo w'igihugu akaba umugabo w'itorero akaba umugabo w'umuryango rero ndavuga amagambo abiri gusa ku ijambo ry'igihugu n'ijambo ry'umuryango kuko ijambo ry'itorero barivuzeho mwarimu yabivuzeho kuko yari umuntu ugira urukundo rwinshi kandi agakunda Imana agakorera n'Imana yaguze intebe zose zo mu rusengero kandi agakunda abantu bose urukundo baza bavuga rwa agape rw'Imana rutagira umupaka nguja yararufite yakundaga abantu bose umunsi umwe nageze Kigali amyenda yo gushira umupfurero abantu benshi baramuzi wabaga mu isoko ya gatanu binyoteri nango abantu benshi baramuzi ampa imyenda ngo mushire yakundaga ababemba bapfurira abantu bose aho ni mu itorero yari umukristo aho si ho mvuga cyane ndavuga hejuru ndaza guheruka ijambo ry'umuryango reka mvuge nguja nk'umugabo w'igihugu yakundaga igihugu bari barashizeho itsinda mu hari Kigali ngo ni Nehemia Bijombo baravuga ngo bazubaka Bijombo nibiba ngombwa bazokata imihanda ya Bijombo bongere basane Bijombo bayihuze rero muri 2016 hari igiterane bari bateguye hariya ku Kiziba mu Bijombo twajanye abo nibuka nibutsa abantu bake twagiye turi nk'icumi ariko nibutsa abantu bake twajanye na Musafiri Pasteur Musafiri wo ku Canzovu tujana na Revera Kanyeshamba kuri Mbundamu tujana na Nyakagabo wo ku Gashararo tujana na Kizari tujana n'umuhungu wa Pasteur Mugeyo nibagiwe izina rye abo nibo nibuka twagiye muri uwo mukutano hari ibyo bari badutumye uyu muryango wa Nehemia Bijombo niwe wari ukuriye yakundaga igihugu cyane rero ijambo ryambabaje cyane nguja yari afite gahunda yakundaga igihugu cyane yakundaga igihugu cya Congo mu migambi yiwe yari yaravuze ngo nibamuha pasiyo azaja gutura mu minembwe nico cambabaje gusa iyo agenda kagera mu minembwe wenda akaba ari asazira wenda byogenze neza kuko nico cari cifuzo ciwe ariko kuko yakundaga igihugu yakundaga Bijombo yakundaga Kongo yose rero uwo mugambi nyine asaza atarawugeraho ariko yari umugabo ukunda igihugu natwe tuzadukunda igihugu hari abantu hari ijambo ry'Imana riza rivuga ngo umuntu uvuga ngo akunda Imana adakunda mugenzi we nanje nshaka kubigereranya n'umuntu udakunda Kongo igihugu ese uko yokunda ico mwijuru adakunda icyahaya abona nanje niko nzashaka kubigereranya rero ijambo rya kabiri ngiye kuvuga mureke gusakuza nari nshatse kuvuga ko nguje yakundaga igihugu kandi mu migambi yiwe yari yaravuze ko azagisaziramo nyine bigenda kuriya ariko tuzadukunda igihugu ijambo rya kabiri mvuze yari umugabo w'umuryango umugabo 90% ariko muri uru rubanza cyangwa muri kikiriyo yabaye umugabo 100% naramwemeye none ga ico musaba aza nkunda kuko nguje yankundaga ninsubira gukora ubukwe noneho ari uzabo wa mbere sawa turabashimiye murakoze cyane
ngusha n'intwari hari jambo ngiye gusorezaho ngusha yari yarize cyane ariko yicisha bugufi mu bantu bari barasomye ngusha yari uwa mbere mu basomye ariko yicishaga bugufi iyo yageraga iwacu yaganiraga n'umuntu wese akicisha bugufi rero natwe tuzatwicisha bugufi urupfu rwa ngusha rwanyigishije ibintu byinshi mureke tuzatwicisha bugufi waba uri umuntu w'icubahiro waba umuntu woyize uza wicisha bugufi kangusha rero imana imuhe iruhuko ryiza murakoze murakoze cyane turugeze ku musozo byukuri uyu mubyeyi wadukuwemo imirimo ye ni myinshi cyane ntabwo twayirangiza n'imiryango iri hano mu byukuri muratubabarira amasaha twayarengeje ariko murumva ibigwi bye ni byinshi cyane reka twakire umukuru w'umuryango aze asoze iminota itanu mu byukuri abe ashoje iki gikorwa muhore twumvikane twumvikane ntarasoza gahunda reka nsabe umusaza bitanganire natambukire hano imbere nimba ari hano hafi uwo bitanganire umugabo bitanganire ntabwo wenda uribuje gufata amagambo kubera kuko nta mwanya dufite ariko amagambo ngiye kuvuga ni amagambo natumwe n'umuryango w'abahivi umuryango w'abahivi uragushimira cyane kubera kuko uyu mugabo niwe warijera w'ibintu byose byanguje yakoze neza yahereye ku bintu byanguje bikiri bike kugeza nguje ageze ku bintu byinshi kandi turabizi kuko mu matungo ye mu muryango wacu wa kega turabizi kuko nguje ari umugabo w'abagabo kandi ufite ubushobozi rero nganire turagushimiye cyane ibyo wakoze umuryango urabizirikana kandi imana yo mu ijuru guhereza umugisha wari kuvuga amagambo menshi tuguhaye umwanya wari kuvuga ariko nanone yesu ashimwe nari ntashye mbabaye cyane kuko bari kuni mu mwanya kandi uyu musaza niwe wandeze niga ku mwana muto nk'ifite imyaka 15 niwe wandeze ndashaka anderera abana sinarizi ko bazabagura ihuzi y'umugore ridashira ihuzu y'umugore akayizamukana akambwira ngo ese ufite ihuzu ni ukuri uwo musaza yarangabiye inka inshuro n'inshuro yampaye amafaranga adafite umubare ariko twabuze umugabo w'abagabo kandi ntabwo ari umuryango w'abega gusa wamubuze ndabizi neza kuko ari ubwoko bwacu bwose bw'abanyamurenge bwabuze umugabo kubera kuko hari pasiteri hariya manasi yabivuze aravuga ngo mu giswahili wabivuze neza rero mu by'ukuri twabuze inkingi ikomeye twabuze umugabo w'intwari hari umuntu twarimo tuganira nawe arambwira ngo karakteri nguje yari afite aravuga ngo hari abantu bari basa naho bazisangiye arambwira ngo ni umugabo bita gapusi ngo ni umugabo bita dr mukiza arambwira ngo abo bantu bari bashaka kugira karakteri zisa naho zihuye mu by'ukuri ndagira ngo mbashimire mwebwe mwese mwahageze ariko reka mbanze mbere ku muryango wacu wa kega ndagira ngo mbashimire cyane ndabashimira kubera kuko umuryango muri ino minsi twagiye tugira ibyago kandi
shobora kuvuga umuryango wa Kega kuko ari wowe mbere muyobozi ariko n'imiryango yose niko bimeze kuko muri kino gihugu ko bwacu bwagiye bugira ibibazo byo kubura abantu muje ngo ndabashimira cyane ku bikorwa mwakoze ndabashimira kuba mwageze hano imana y'umujuru wampera umugisha kabiri ndagira ngo shimire abantu ariko kunumva barogoye turacyari mu ikanisa titurasoza ndagira ngo mbasabe mwihangane ndagira ngo shimire nanone ubwoko bwose bw'abanyamurenge bari hano kudutabara hariho benshi bahagaze inyuma bahagaze intebe hari nabandi bicaye ndabona itorero ryose ryuzuye mu byukuri kumuryango wa Kega bizadushimishe cyane bivuye kundi bayi muti bwacu ndagira ngo mbashimire cyane uburyo mwadutabaye ndabizi kuko natwe ntabwo turi bigwari ejo natwe ndabizi kuko tuzabatabara mwakoze neza ndagira ngo mushimire cyane cyane turabubaha niyo mpamvu tubavuga ndashimira abashumba ngize inzego zose we nashobora gutinda ariko guhera ku bakuru ndagira ngo mbashimire mu izina ry'umuryango ko mwatugiriye neza imana y'umujiri wampera umugisha ndagira ngo mushimire itorero Jesus Great of Peace nibyo ngibyo Jesus Great of Peace Great umuryango w'amahoro ndagira ngo mbashimire cyane kubera kuko mwatugiriye neza mwadutabaye kandi mwadukoreye kino gikorwa wera ku mushumba mukuru n'abamwungirije n'itorero ryose ku bumwe mwagize neza imana y'umujuru bahereza umugisha ndashimira abayobozi b'imiryango bari hano nababonye sinshobora kubahagurutsa ariko nababonye abahageze mukaza kudutabara mukagera hano turamiye imana y'umujuru ibahereza umugisha ndashimira abacyemani bari hano nababonye mwahageze turabubaha muri abayobozi bacu kuba mwahageze mukaza kudutabara mwagize neza abayobozi bakayole ndamubona ya chairman n'abandi bayobozi bose bahari mwagize neza kuba mwadutabaye turabashimiye byimazeyo mwumve kuko twabashimiye rero uyu munsi ndagira ngo mbamenyeshe kuko akiri kumwe n'umusaza wacu umubyeyi wacu twakundaga ntabwo akiri hano ku isi imana yaramuhamagaye yaratashe mu bwami bw'imana rero ntabwo tukiri kumwe nawe uyu munsi rero tukaba twari hano ndaro tukaba tubamenyesheje kuko dukurikiriyo ariko nanone bitabujije kuko aboza kudusura bagomba kuza kuko imiryango ikinguye ariko nanone tubatubwiye kuko tugishoje n'abandi bose batarimo bakora kugira ngo muje mu mirimo muje gushakira abana icyo barya rero tubashimiye cyane byimazeyo imana y'umujiri ohereza umugisha izindi gahunda zose zarakozwe muzi kuko bagiye gushingura mu rwanda gahunda zose zisabwa z'umuryango cyangwa se z'umuco zarakozwe zose kuko bikwiye harimo kiriya gihugu zose zarakozwe neza rero tukaba tubatangarije kuko dukuye ikiriyo ku mugaragaro rero twateguye soda umuryango wateguye soda kugira ngo tubashe kuyisangira reka nabonye bayizanye hano ni Yesu Kristo turagushimiye kubwa gahunda zose zakorekewe hano zo guhumuriza umuryango w'abavandimwe kubwa ijambo ryawe abayobozi abashije gutanga ijambo ry'ihumure wakoze shimwa tugushimiye kubwaba bose babaye hano bahumuriza bene data mwami w'umugisha nanone tugushimiye kubw'iyi soda mwami yesu abayita tatubaha umugisha tugiye kuyisangira komeza utugirire neza urakoze mana kubw'ihumure imana kubw'imirimo yose yakorekewe hano
mu izina rya Kristo Yesu senze kandi twizeye amen.